Guys, reka nizere ko mukomeje kumera neza cyane, mwe mukomeje gukurikira ibiganiro byacu, amakuru mu buryo butandukanye ubwo aribwo bwose mudukurikiramo, turakomeza kubashimira kandi ndizera yuko n'ubundi mwakomeje kudukorera subscribe. Hanyuma hari amakuru yakomeje gucicikana, abantu bakomeje kwibaza byinshi ku mwana w'umuhungu cyangwa se umusore wari ugishoje amasomo ya kaminuza ejo byagize gutya, bikumvikana yuko yitabye Imana cyangwa se pfuye aguye ahitwa La Paris Nyamata, nyine kuri piscine yaho ubwo ngo yari ari koga, ariko bikaza kuba ibintu byakomeje gucanga abantu babonye urupfu rw'uno musore, cyangwa se bikabaza kuba ibintu byakomeje kujijira abantu, yaba n'umuryango wa nyakwigendera yewe n'abari bari hafi ahangaha. Uyu musore nongere ngusubiriremo ni umusore uvuka mu karere ka Rubavu ku kiyaga cya Kivu, hafi y'ikiyaga cya Kivu. N'umwe mu basore ngo bari bazi koga bakiri bato, bari bagifite n'imbaraga, ariko uburyo urupfu rwe rwaje kugaragara yuko yishwe na piscine ya hano La Paris ngo byakomeje kujijira abantu no guteza urujijo. Nyuma yo gukomeza kubyumva rero mu buryo butandukanye, natwe twavuze tuti se ni gute dushobora kubona abantu bari bari hafi aha bakagira icyo babivugaho bakanatangaza, tukumva n'ibisobanuro batanga ku bijyanye n'urupfu rw'uyu nyakwigendera Musa, umusore wahoje abantu rwose wari uterana graduating nyuma yuko aribwo yari akisoreza amasomo ye. Umusore bivugwa yuko yapfuye agiye kugura ikibanza hano i Nyamata, birumvikane neza ko yari afite n'amafaranga hafi aho ngaho. Mbere yo kujya kugura ikibanza ngo abanza kujya koga hano La Paris, ategereje aho bari abo ari buze kwishyura. Yewe na bamwe ngo mu bari bamukoreye deal y'ibijyanye no kugura buno butaka nabo bari bari hafi y'aya mazi. Ikindi cya kabiri kivugwa nuko ngo nyuma yuko ava muri aya mazi babona yanegekaye, aho kumwihutana kwa muganga ngo habayeho urujijo, kuvuga ngo baracyategereje, ngo bahamagaye, ngo bategereje ambulance nyine izikora ubutabazi. Abandi bati ngo hari kahwa yari yanyoye. Abantu rero bakomeje guhuza ibintu, ibimenyetso n'ibintu bibagaragarira, ntabwo ndi kuvuga ibimenyetso bya gihanga, bavuga yuko n'umusore ashobora kuba yarishwe n'abantu kano kanya umuntu atahita avuga ngo ni uru ruhande. Ariko icyo nshaka kubamenyesha ni uko uyu muhungu, uyu mwana w'umusore ukiri muto, yari afite amafaranga uriya wari wo munsi wo kujya kwishyura ubwo butaka yari yaguze, ndetse ngo yari anategereje bari bugere aho ngaho ari bwishyure. Ibyo ni ibitangazo, niyo makuru agenda ava mu bantu bafite amakuru nyine yizewe. Urumva mu gihe rero cyo kujya kwishimisha nk'umuntu wari utegereje kuri bwishyure, haza kuba igihe ariko aho bavuga ko yanyweye hariya, haza kuba igihe yinjira muri ayo mazi ngo mukumukuramo ntabwo yigeze agaragara nk'umuntu wamize nyiri cyangwa se wanyweye wamize ayo mazi. Urumva ikintu cyakomeje kujijira abantu kinakomeye. Kugeza ubu ngubu twe turacyategereje ko autopsy cyangwa se ibimenyetso bya gihanga muri laboratwari ya gihanga n'ibimenyetso nyine hari icyo yatangaza cyangwa se hari icyo yasohora bigaragaza urupfu rwa nyarwo cyangwa se icyaba cyatumye n'umusore apfa. Turacyategereje, ntabwo uyu mukuru turayamenya, ariko bamwe mu bari bari aha nyine twagerageje kumva icyo bavuga, buri muntu ku ruhande rwe yabitangaje muri ubu buryo. Nyura munsi noneho atagenda gutya, agenda hariya hirya, yanyuze munsi yerekeza hariya hari uriya mupira w'umweru. Aca munsi agendera munsi rwose yegukira nka hari yenda kugeramo hagati, nibwo yegutse cyane. Abantu bari bahagaze hano twari twasigaye nibo bavuga ngo uzi ko wa muhungu yishishishaga azi koga cyane, kuko yagendeye munsi ava hano agera hariya hafi no hagati. Ageze hariya hirya noneho aruburuka ava mu mazi, avuye mu mazi arongera asubira mu mazi. Urumva ko biriya bice yari amaze kugeramo bariya baramurebaga neza, abametre na jeri babahagaze aho mubona kapa niho bo bari bari, bo baramurebaga neza aho yari abageze imbere arongera asubira mu mazi. Twe twari tukiri hano, urumva njyewe ntabwo nari ndimo kumubona nk'uko bo bamubonaga, bo bamubonaga neza cyane. Njye nari mpagaze hano, nari ntarabona nongera koga, njye nari nkihagaze. Baba bigiye imbere babaransifuye bati wa muhungu wa Renda wabwageze hariya hirya, baba barabibonye ko agize ikibazo bahita basimbukiramo. Urumva kuva aha nta nubwo yageze hirya, kuva aho ugera aho hagati aho ngaho ni umwanya muto cyane. Ubundi se bagiye boga cyangwa barazengutse bajya kumufata? Oya, bahise basimbukamo boga. Uwa mbere yahise asimbukamo ahita yoga agenda amusanga, n'uwa kabiri ahita amusangamo, kuko bo bahise babona ko agize ikibazo. Bari bahagaze aho rwose aho hirya gato, nibwo rero twahise tuvamo ndamubafasha, bahise bamuzana nyine umutwe uri hejuru, ndamubafasha avamo.
muganga saba bafashije yarari bagiye kumureba uhe muganga bari bari hano bari oya ntago umubikira twagiye kumureba nuko yarari hano akabona abayo kese bakimukuramo bamushyize kuka byahuriranye nuko nabahari eh byahuriranye nuko bamushyize kuka matera kandi gahari twabwiye kwigire mu muhumuyaga ahita abwira hari umusore wundi wundi ejo yari ahari hari akubita bahita ambwira ati bwira iri modoka noneho arahamagara amanuka hano ahamagara agiye gushaka imodoka noneho ubwo tukiri muri ibyo uwo mansera yari ari hano nawe aza dusanga aza kureba ikibazo agize mansera yavuga ati rero mugire vuba uyu muntu mujyane kwa muganga bahita bajya kureba wa musore amubwira ngo bite kutarimo kuzana uwo muntu bita avuga ndimo ndahamagara ndimo ndamubwira ati kuko parikingi mwabonye ahantu none se ko bivugwa yuko mushobora kuba mwaramurangaranye hano uri kugira ngo mujyane kwa muganga kandi urabona kwa muganga byegeranye na hoteli ku buryo hamaze iminota myinshi ari kumwe n'aba basore batatu yamaze iminota myinshi bakora iki bari bategereje iki ntago byatinze urumva havutse ikibazo babwira umuntu bamushinga ngo ugende uzanye imodoka agenda ahamagara ashakisha imodoka urumva umuntu wumva ko koko twatinze ni uko yabonye duhagaze ahantu avuga ati se bite noneho rero bahise bamubwira ngo byihorere uwo mumama ahita avuga ati mfite imodoka reka njye kuzana imodoka iyo modoka mureke nose mu by'ukuri hano mu mazi ni igihe kingana iki yamazemo ari mu mazi arimo koga ku buryo byamuviramo gupfa kugira ikibazo byafashe nk'igihe kingana koga no kugira ikibazo nababwiye yavuye aha ntago yigeze aga nyine iminota ugereranyije yavuye aha agera aho kuva hano kugera hano nta iminota ibiri yari irangije kuba birangije oya iminota ibiri ni ukuva nkabwira hariya ahubwo njye icyo nkeka iyo nshuro yuburuka agezemo hariya yongera kuza hejuru yari yamaze kugiriramo ikibazo hasi byanze bikunze kuko yavuye hano agenda rwose urugendo rurerure agenda buriya ntabwo amazi ari yawe none se agiriyemo ikibazo ntiyazamuka ajya hasi kuri iyo nshuro yahita aguma hasi ikindi kuba yarafunze umwuka ntabashe ngo bakarinda iyo bamutabara nta mazi yamugiyemo ni ukubera ko ibyo yakoraga yari abizi si byo bivuze ngo rero ikibazo gishobora kutari mu mazi cyangwa ku buswa yagize ahubwo ashobora kuba yari afite ikindi kibazo kutamenya kuko ikindi kiri aho imodoka iraje y'umutabazi umwe mu bari bari ahangaha kuyimugezaho mwaramusindagije mwaramutereye byagenze ntabwo twari kumusindagiza twatereye matera yari aryamye mu by'ukuri uko bigaragara uyu mwana nk'uko wambwiye aho akomoka iwawe nk'umuntu usanzwe uzi koga n'imyaka ye n'igihagararo cye kuko numvise ko nta n'ubundi bubazo bw'umubiri yari afite birashoboka ko ikibazo atari amazi ntabwo ikibazo ari amazi kuko n'intera ye yozemo agenda agaruka biragaragara ko ibyo yakoraga yari abizi ahubwo icyo mbona cyo gishobora kuba ikibazo yakigize mbere cyangwa se yari afite impamvu yindi itari amazi kuko n'amazi ubwayo ntayo yanyweye rero nibaza ko ikibazo atari amazi ahubwo ikibazo ashobora kuba yagitewe n'aho yabanje cyangwa se n'iyo yariye simbizi ariko amazi ntabwo ariyo kuko ibyo yakoraga yari abizi iyo atabimenya ntabwo yari kwegera mo hagati ukaba ushatse kuvuga se ko atari pisine yamwishe cyangwa amazi ahubwo hakaba hari ibindi bintu bibyihishe inyuma nicyo nari nshatse kuvuga kubera ko ari amazi nibura habaho no kuyamurutsa habaho no kubyimbinda habaho no ku ariko niba umuntu nta mazi yanyweye wavuga gute ko yishwe n'amazi niba umuntu yafashe urugendo rwo mu mazi agakora metero icumi zirenga cyangwa akaba yanazikuba wambwira gute ko amazi yamwishe niba abantu bashinzwe ubutabazi bari bahari igikorwa kikaba kitarenze iminota ibiri babonye yibiyemo ni gute bavuga ko amazi amwishe nibaza ko rero ikibazo atari amazi wa mugani wawe urumva harimo ishoberamahanga niba umuntu wavuga ngo yarohamye yishwe n'amazi hanyuma ntaze kumira nkeri ubwo birumvikana se wavuga gute ko yishwe n'amazi kandi atari yamwishe njye nibaza ko habaho ubugenzuzi bundi ndetse mukaba mwanakoresha n'ibizamini byo kwa muganga ariko mwashakira ahandi hatari mu mazi ntabwo ari mu mazi mu by'ukuri murakoze cyane n'ababibonaga nabo byajijiye bavuga ati byanga byakunda urupfu rw'uno musore hari ikindi kiri guhisha inyuma kitari pisine
kitaramazi kitari ibijyanye no kuvuga ngo yarohamye umwe mu basore biganye biganye bicaranye ku ntebe y'ishuri wari umuzi ubuzima bwe aacd bwo ku ishuri uburyo yari physical fit uburyo yari ameze neza nawe abitangaza gutya wende icyo cyo ntacyaba kingoye kugisubiza kuko n'umuntu wese wari uri hano nta n'ubu ntago turimbije ikintu cyamwishe kuko n'abantu bake hano bava hano boga bari munsi y'amazi bagenda neza ubona ko umuntu ari umuhanga kuko n'ijambo yambwiye rigaragaza ko ubwo yari yizeye yarambwiye ngo komeza uzire hejuru ngiye kukunyura munsi ntago rero ntago nta muswa avuga ibyo muri ntuza muri no piscine ugiranyije harimo abantu bangana iki icyo gikorwa kiba icyo gihe harimo abantu hariya gutya hirya hari abantu batatu hari umugabo w'umusaza n'abandi bagabo bakuze babiri hanyuma hano harimo uwo mumama nanjye nawe abamama bari babiri nanjye nawe umva mu mazi twarimo turi abantu nka barindwi no hejuru hahagaze abandi nawe mu mahugurwa bari hano barimo barifotoza abametre na Gerard yavuze ko bari hariya baba bari hariya nk'uriya mama ahagaze muri make nawe uremeza yuko yapfuye urupfu rudasanzwe bidasobanutse muri make ni ibintu utasobanura ukuntu umuntu yava hano akagera hariya bagahita babona ko agize ikibazo bagasimbukira nta mazi yanyweye birasa naho yari yagize ikindi kibazo hari ibintu iyo ibintu bibaye nk'ibi umuntu atekereza ibindi bintu hari ibintu bibiri natekereje turi hano turi imbere y'uko twishyura yarambaje ngo ese hano haba hari abantu abametere na jeri baba bahari nyine bafasha abantu ndamubwira nti baba bahari ndanabamwereka yabimbazaga rwose ubundi ashaka kubimenya none turi hano njye nje musanga mu mazi yoza ava hariya ananirwa gukurosinga ngo agere hano kwambuka hano ho ni ahantu harya wigeze kutubwira mbere y'uko mwinjira mu mazi icyari cyabazanye cy'ingenzi byari gufata ka kofi ako ka kofi nta mwana agafatiye nta kintu mwigeze kumuha nta kintu twari twamuha numvaga kuva kugera hariya nkavuga nti niba nanjye w'umuswa ndimo kubigerageza ko wowe bitutarimo gukorosinga akabivuga rero aterya ngo igihaha kiba cyarashaje ameze nyine nk'uvuga ko nta ntege so urumva ko rero akurikije ibyo ibitangazwa n'abantu baravuga ati mushakira ahandi cyaba cyahitanye uyu muhungu w'umujene wari ukiri muto ibyo kuza kuvuga kwishwe n'amazi byo mubishyire ku ruhande ntabwo ari byo hari ikindi yaba yazize kitajyanye n'aya mazi muri gutekereza yuko yaba ariyo yamwisha so icyo rero turaza kugiharira laboratwari nyine ifite ubwo bubasha kuko umubiri we wajyanywe kuri ribu nyine ngo batange cyangwa se nyine bizwi nka otobusi tutaniriwe duca mu magambo menshi bizwi nka otobusi ni uburyo umuntu aba ashobora gupimwa akamenyekana icyaba cyamwije cyangwa se icyaba cyagize uruhare mu rupfu rwe ngo turategereje nabyo nitubimenye turaza kubamenyesha ariko tunakomeze kwihanganisha umuryango wa nyakwigendera nyine n'igihugu muri rusange igihugu kiba gihombye imbaraga zo gukora kiba gihombye u Rwanda rwa none n'urw'ejo ubwo uyu musore katwifuriza kugira iruhuko ridashira ubwo no kwihangana nta kundi.